z'ukwezi kwa gatanu, 2026. Nabonye ibintu byinshi bitandukanye, ubundi nabanje kubona gusa ntago nzi ahantu nari nagiye, ariko nakoze urugendo runini cyane, sinzi iyo najyaga. Rero naje kugera ahantu hambere mpasanga tuwarete, yari iri ku muhanda, gusa ntago nashakaga kwituma cyangwa kunyara, ariko ntago nzi icyatumye njya kuyifungura. Narayifunguye nsanga guhera ku muryango yaruzuye, imeze nk'aho ari ikintu cy'ikibindi bashyizemo kiruzura kigera hejuru. Navuye aho ngera aha kabiri naho nsanga ni uko. Rero muri ako kanya nahise numva iyo nzira ntari bwongere kuyinyuramo. Nahise ntekereza ngo se ubu umuntu ashatse kuri tuwarete yajya hehe? Rero mpita hari iyindi mihanda ibiri, mpita mvuga ngo ngiye kuva muri uwo muhanda, hanyuma njye kunyura mu wundi umwe muri iyo ngiyo ibiri. Ariko nyine ntago byakunze, kuko nibutse ko mba nsubiye inyuma mvuye mu nzira ngiye mu zindi. Narihanganye ndakomeza ndagenda, ariko yari amatuwarete ahantu hose ku nzira ku mihanda. Nyine ari amatuwarete atagira, nta n'imwe yari irimo nzima. Rero naje kugera ahantu, ariko ntago nzi icyatumaga nyine njya kureba izo tuwarete. Rero naje kugera ahantu mpura na mama, hanyuma mama arangije arambwira ngo wabonye ukuntu kino gihugu kimeze? Kuko sinari nzi icyo mama ashatse kumbaza. Ndamubwira ngo hoya. Hanyuma mama arambwira ngo nyine aho hantu hakenewe isuku, kandi isuku yihariye. Mbwira mama ngo hoya, ahubwo ngo aba bantu bakeneye gukorerwa amatuwarete, nta kindi kintu nabonye bakeneye. Ariko mama ambwira yuko mpereye ahantu nahereye bwa mbere, ngomba kugenda nkakubura ayo matuwarete yose. Nyine ntacyo kurenzaho, ntabwo nigeze ntekereza ubwinshi bwazo, cyangwa ngo ntekereze impamvu ba nyiri izo tuwarete batazikoze. Nikirije mama ako kanya nsubira inyuma, ariko mu gusubira inyuma byarabangutse. Nagiye kubona mbona ngeze kuyo nahereyeho. Rero ariko nkihagera ntabwo bwo zari zifunze, ahubwo nasanze noneho harangaye. Rero natangiye kuzikubura inyuma n'imbere, byari ibintu biteye iseseme cyane. Hanyuma nageze ku ya nyuma, ubwo aho nari nahuriye na mama narahamusanze, ntabwo hari yigeze ahava. Hanyuma mama arangije arambwira ngo, yarambwiye ngo urakoze cyane, kuko akazi k'uyu munsi k'ibanze karaka. Mbwira mama ngo yego, ariko mbwira mama ngo abo bantu nyine ngo mama azabakorere tuwarete nk'izacu zividurwa, kuko nyine izindi ari mbi. Ariko mama ambwira ko atari ikibazo cy'uko zitavidurwa. Mama arambwira ngo ahubwo byari ngombwa ko uza nyine ukahakora. Hanyuma mama ambwira yuko ikibazo ari uko ngo icyo gihugu nyine gifite icyo kibazo, ariko ubwo simbizi ngo ni mu kihe gihugu, nabonaga ari ahantu n'ahandi, ubwo simbizi. Hanyuma rero nikirije mama, ariko ako kanya mama ntabwo namenye ahantu yahise ajya. Njyewe nahise mva aho ngaho nyine numva ko ngiye kugenda n'ubundi ndi bugere aho nsanga mama. Rero mu gihe mama nari nkimara kumubura, nagiye kubona mbona aho haje umusaza wari ukuze, wari ufite nk'imyaka nka 70.
hanyuma arangije arambwira ngo njye nibuka ko nshinzwe gukorera abandi inzira. Hanyuma arangije arambwira ngo uramenye ntukirengagize yuko ugomba gukorera inzira abari inyuma yawe bakabona aho kunyura. Ngo none gute wari unyuze ahantu hari imyanda ntuyikureho, ngo wumvaga abari buze bari bunyure hehe? Numva nyine ntabyo nzi aho nakabaye nakoze nyine. Ndamubwira nti nta hantu nigize nyura inzira yapfuye, kuko iyo mpanyura mba nayikoze. Hanyuma ndangije ndamubwira ngo mama yarabimbwiye ariko ntaho ntakoze hari inzira ipfuye. Ariko we ahita ansobanurira ngo nyine ayo matuwarete nyine byari ngombwa ko nyakora kuko ni inzira abantu bagombaga kunyuramo. Ndibaza ngo tuwarete n'inzira bihurira hehe? Mpita mvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Umusaza arangije arambwira ngo iyo ni intwaro utazigera wibagirwa mu bikomeye n'ibyoroheje. Ambwira ngo nugera mu makuba uzibuke ko iyo ari intwari izakurwanirira. Arongera arambwira ngo igihe cyose uzumva inzara n'inyota byakurembeje, ngo iyo niyo ntwari izakubobeza. Hanyuma nyine mbwira uwo musaza ngo yego, kuko nari maze kumva ari umuntu muzima. Hanyuma rero ako kanya yarambwiye ngo ningende ndacyareba byinshi. Ndavuga ngo yego, ako kanya nawe sinzi aho yagiye. Hanyuma rero nahise mva aho ngaho nkomeza urugendo, nagenze urugendo runini cyane mbona ngeze mu kindi gice. Nk'uko wava wenda i Muhanga ukabona winjiye muri Kigali, wahita usanga harimo itandukaniro. Ahandi hantu rero nageze gusa ariko ho nkihagera nahuye n'umuntu, ariko umuntu ambeshya mu isura ko ari mama, ariko ntabwo yari mama. Twaragiye tugera ahantu hari hameze nk'ikigo wenda cy'abihaye Imana, nk'uko habaho ahantu nyine haba abapadiri n'ahantu haba abafaratiri. Rero cyari ikigo ariko gifite amaporotaye abiri. Hanyuma rero ngeze aho ngaho nahise mpura n'umuntu wari wiyoberanyijemo mama, ahita ambwira ngo ninze tubanza kujyana ahantu ku muryango wa mbere, aho hari hameze nyine nk'ahantu hari abafaratiri. Nahasanze umuntu w'umugabo ariko utari wambaye nyine nk'abapadiri, ariko ukabona ubundi ni nk'ahantu hameze uko. Nkihagera rero uwo muntu yavuze ko ngo nyine ngo sinibuka ikintu yavuze, ngo yari agiye kundega nyine aho ngo bampane. Ariko nkihagera hanyuma umuntu wari ushinzwe guhana abantu njye ntabwo yampannye, ahubwo yahise avuga ngo uwo ntarimo nagende. Twasohotse aho ariko nta bitekerezo nari mfite, ntabwo nigeze ntekereza kuvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera, ngo menye umuntu turi kumwe uwo ari we. Rero twahise tuva aho twerekeza ahandi hantu mu kindi gice cyo hepfo, nk'uko wenda waba uturutse kuri shapeli wenda hano haruguru ukajya mu gikari, niko mbigereranyije, ariko cyari ikindi gice cy'igipangu kinini cy'ikigo kinini. Ubwo naho twagiyeyo ariko tujyana n'uwo muntu. Noneho twageze ahantu hari sale nyine nabonaga ari nk'ahantu hakorewe resebusiyo. Hanyuma nkinjiramo ese nsanga harimo ibiryo bitandukanye. Rero hari umugore nahasanze duturanye witwa Francine.
hanyuma yari yambaye ikanzu inyuma ari ndende, imbere ari agace, kandi ni umubyeyi w'umukecuru ushyingiwe ufite n'abuzukuru. Hanyuma nkihagera nahise mbanza njya kumusuhuza aho yari ari, ndamubwira ngo Faransi, ingano yawe ubu ukwiye kwambara gutya, ariko nkabona yabaye umusirimu. Arangije ahita ambaza ngo urareba ngo ukuntu umeze, ngo se ngo uracyaba kwa wa mukecuru? Ndamubaza ngo uvuze ngo iki? Abinsubiriramo, sinihanganye ko ari mu bantu, namukubise urushyi ariko ahita aca bugufi rufata ubusa. Mva aho yari ari nsubira haruguru, nkaba nzi ngo umuntu turi kumwe ni mama. Noneho naje guhindukira mpita nsanga uwo muntu afite isahane yaruye ibiryo ari kurya, mpita menya ko ari ikintu cyambeshye. Narashakuje aho ndavuga ni mama ndagukunda, mama ndakwizera, ibintu byiyoberanya muri mama, ndavuga ni wambeshya, ariko iyo wari wanshoboye iyo udafata ibiryo. Ndavuga ngo ndamubwira ngo umubeshyi, aho tuzahurira hose nzakwica kuko sinzakuyoberwa burundu burundu. Hanyuma bambwiye gufata ibiryo aho ngaho, nta kintu nahafashe. Nahise nsohoka, noneho naje gusanga ikintu cyari cyambaye ikanzu y'ubururu ntigeze nitaho, nsanga ni ikintu cyacitse, cyari cyambaye ikintu cy'igishura, nsanga inyuma ni ibikara, n'ibintu nk'uko wafata ibitambaro by'ubururu, imituku n'ibiki ukavangavanga, ibintu bitagira epfo na ruguru. Hanyuma nahise nsohokamo aho ngaho, mpita nerekeza ahandi hantu nzamuka nyine ngo ngende, ariko icyo kintu kirankurikira. Kimara kunkurikira nakibwiye ko nikinguma inyuma ndi bukice. Ako kanya sinzi ahantu cyagiye, ahubwo nagiye kubona mbona undi muntu w'umugabo yaturutse mu rundi ruhande, ariko na wa wundi anyura mu rundi, ariko yongeye yihinduye yambaye ukundi kuntu, nabwo birangira ntamumenye. Hanyuma rero ubwo ngubwo namaze kugera ahandi hantu, noneho nsanga hari ahantu wabanzagaho kujya gufata isahane n'ifoke, hanyuma ukajya ku yindi meza ukajya nyine kwarura. Aho amasahane yari ari n'aho ibiryo byari bitandukanye. Hanyuma rero naje kuva aho narindi ngo njye gufata isahani, nahasanze abantu b'abana, nsanga bahafunze ikintu. Mbwira abana ngo bampereze isahani, barabyanga. Bari abana bato cyane bafite nk'imyaka 7 n'itandatu. Hanyuma barabyanga, bamaze kubyanga nibaza impamvu. Noneho nahise mvaho ndavuga ngo reka nzenguruke. Noneho nkimara kuzenguruka naragiye ngera ahandi hantu, nsanga nyine abantu bafashe amasahani. Isahani narayifashe, ariko ngeze ku itabure y'ibiryo mbona nta kiryo nishimiye, sinagira ibyo mfata. Haje umuntu w'umugabo arambwira ngo nimuhe isahani ajye kunzanira ibiryo nifuza. Mubwira ko ntabyo nshaka. Ndavuga ngo kugira ngo ndye ngo nuko ndi bubone mama. Ako kanya nibwo cya kigore nyine cyabeshyaga cyagarutse, ariko kiyambitse indi myambaro ndetse n'isura cyayihinduye. Kirangije cyarampamagaye kirambwira ngo mwana wanjye uzana ngo isahane, ngo reka nzane isahane ngo nkurebere ibyo ukunda urabizi. Kirangije gihita kinjijisha kirambwira ngo kubera ngo kwitwara nabi ngo umenye ko ntazakugarura. Noneho mpita mvuga ngo kubera iki? Mpita mvuga ngo ngo kubera iki? Kirambwira ngo reka mbanze nkuzanire ibiryo ngo nze ngo nkubwire ngo witwaye nabi ngo sinzongera kukugarura.
ariko ntago naho nigize ibyo mbitekereza, nyine sinzi ikibazo nari mfite muri njye. Hanyuma rero cyaragiye kizana ibiryo, nabwo icyagitamaje cyanzaniye umuceri wari uriho ifiriti n'ibindi bintu ntazi bimeze nk'ibishukuma. Nahise mvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Isahane niyo yabanje kwitura hasi. Ndangije ndavuga ngo nakubwiye neza ko aho uzampigira hose ntazakuyobera. Ndavuga ngo iyo uza kuba unzi neza uba wabashije no kumenya ibiryo nkunda. Hanyuma kirasakuza cyane, cyahise kigenda. Nanjye navuye aho ndagenda. Rero naje kugera ahantu twari twatangiriye, ku muryango wa mbere. Nkihagera nahasanze umuntu w'umwana ahita anyobora, anyereka umuryango wo haruguru tutinjiyemo bwa mbere. Naragiye mpasanga abantu b'abapadiri bari bambaye amakanzu, yewe harimo n'abambaye ibishura. Hanyuma aho ngaho narahavuye, bamanura ahandi hantu hameze nko muri cave. Nageze ahandi mpasanga amatabure ateguyeho ibintu byo kurya, ibintu by'ibirahure, ibintu nyine biteguye, nyine ibirahure ubwo n'amadivayi, naho ndahagera. Hanyuma narasohotse, nsohokera mu wundi muryango, mpinguka ahantu hanze mu kigo. Muri icyo kigo rero nahingukiyemo nahasanze abantu. Muri ako kanya nagiye kubona mbona batangiye umutambagiro, ariko umuntu wari uri imbere yari afite, ubundi mu buzima busanzwe nabonaga ari nko ku isakaramentu. Isakaramentu dutambagiza umusaraba n'igitabashwa. Hanyuma bo bari bafite aho gutambagiza wenda umusaraba wenda gusa, nimba wenda igitabashwa kitari gihari, wenda niko mbigereranyije. Bo rero bari bafite inkota ndende cyane ifunze, bafunitseho igitambaro, noneho bayicomeka ku kintu, ubwo bayizirikiye ku kintu cy'inkoni ndende. Rero iyo nkota niyo batangiye gutambagiza, bavuye aho ngaho bagenda berekeza kuri cya kigo cya mbere. Rero njye navuye mu murongo, nibaza ukuntu ngiye gukurikira abantu bari gutambagiza inkota, numva biranyobeye, byanteye ubwoba cyane. Nararize cyane mpamagara mama, ko numvaga ari ibintu bidasobanutse. Ariko nagiye kumva numva umuntu aravuze ngo nimbare abantu 7 imbere, nanjye njya inyuma, ubwo ndi uwa 8. Naritegereje nyine mpita njya muri wa mwanya wa 8, ariko uwabivuze ntabwo namurebaga. Ariko nkijyamo mu mutima naravuze ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Nagiyemo turagenda, ariko aho haje kuba kure. Rero twagezeyo, twarahageze. Tukimara kuhagera nahasanze abantu benshi bavangavanze, ntazi ahantu baturutse. Hanyuma rero mu kanya gatoya nagiye kubona mbona mama araje, nyine ari aho ngaho, ariko aho yaturutse ntago nahamenye. Hanyuma rero bamanuye ya nkota, ni naho nayiboneye neza, nsanga ni inkota ndende cyane. Ubundi inkota ntago bari bayikuye mu rwubati rwayo, bayizirikira ku icyo giti, bayifuneba ibitambaro, ariko yari inkota ityaye cyane,
nk'iyo bamaze kunyuza kuri ponseze ako kanya. Hanyuma inkota bayijunguje inshuro eshatu, bayinaze hejuru inshuro eshatu barayisama, hanyuma hari haje umuntu ufite urwubati, hanyuma bahita bayisesekamo. Hanyuma ibyo ngibyo birangiye, abantu bose bunamiye ya nkota, hanyuma basubiramo hahandi. Hanyuma kuko mama yari ari aho atinjiye, nanjye nagumye hanze. Ariko mama arangije arampamagara, yampamagaye inshuro 7, arangije arambwira ngo mwana wanjye, ko mfite agahinda kenshi kandi mfite agahinda gakomeye cyane. Mbaza mama ngo wababajwe n'iki? Ndamubwira ngo nambwira uwamubabaje ngo mwishyurire nanjye nihorere. Ariko mama arangije yongera kumbwira ko afite agahinda kenshi kandi gakomeye. Namubaza icyakamuteye ngo nyine muhorere, ariko mama akaguma kumbwira bya bindi. Mama yarambwiye ngo yahise avuga ngo mwana wanjye, nta muntu wishimira kundangamira, ahubwo abantu bose bishimiye kurangamira ibidafite umumaro. Hanyuma mama mbaza ubundi icyuma icyo gikora, mubwira ko icyuma iwacu abizi ko tugihatisha ibijumba n'ibirayi tukanakirisha avoka. Ndamubwira ngo ariko hari n'ababibagisha inka cyangwa ihene n'ibindi. Hanyuma arangije arambwira ngo abantu bishimiye kuntamira ikibi. Arambwira ngo iriya si inkota y'amahoro, si n'inkota irwanirira amahoro. Arambwira ngo ni intwaro irwanirira ikibi. Nyine nyoberwa icyo bivuze, ariko nikiriza mama. Hanyuma mama arangije arambwira ngo ndabona biriya byamushimisha. Mama yatangiye gutemba amaraso, gusa ntabwo nzi ubwo uko byagenze, kubera mama ntabwo yari yambaye ivara. Mama yari yambaye ikanzu y'umweru n'igishura gitukura, kandi yari afite imisatsi miremire cyane. Ariko wagira ngo umutwe wenda barawumennye, nk'uko bawufata umutwe bakawucoca n'inyundo wenda, nibwo wabasha kubona amaraso menshi. Rero amaraso nagiye kubona mbona ari gutemba, nk'uko amazi ava ku ibati agashokera ku gikuta. Impamvu mbigereranyije gutyo ni uko amazi yashokaga mu maso, haba ku matama. Nagize ubwoba bwinshi butagira ingano, nibwo natangiye kurira cyane, ndarira bikabije. Ariko mbwira mama ko yambabarira akambwira ikimubabaje, ariko abantu bose nkabamara, ariko mama akagira ihumure. Mama arambwira ngo mwana wanjye, nanjye yakabashije kubikora, ngo ariko iki si igihe cyo guhora. Hanyuma mbaza mama ngo kizagera ryari? Mama arahigima. Hanyuma mama arambwira ngo gusa ujye uzirikana ko iki gihe atari igihe cy'umudamararo, akaba atari igihe cyo kuryama ngo musinzire, ahubwo iki ni igihe cyo guhaguruka mugahagarara. Mbwira mama ngo ubu tuzabaho ibihe bingana gute duhagaze? Njye numvaga nyine ari uguhagarara, ariko mama arahigima. Mama arangije aravuga ngo mwana wanjye, sinakurenganya kuko uri ikibondo. Ariko ndaceceka kubera agahinda mama yari afite, sinigize mubwira ko ntari umwana, ahubwo nikirizaga ibyo mama ambwiye. Hanyuma mama arangije aravuga ngo mwana wanjye, ngo ndagusabye ngo unyumvire, ngo uramenye uramenye nkwibutse, ngo ntuzabe muri benshi bankomeretsa, ahubwo uzabe muri bake banyomora. Mbwira mama ngo icyo uzambwira cyose nzagikora, ariko ntabwo nshaka amaraso.
ariko mama ambwira ko amaraso azajya antera kunezerwa, ko amaraso ari ubuzima. Ndamubwira ngo yego, ariko amaraso aba mu muntu, ntabwo amaraso aba ku nyuma y'umuntu, nyine inyuma ku mubiri w'umuntu. Hanyuma mama arangije arambwira ngo shira ubwoba kandi ukomere. Hanyuma ako kanya ntabwo nzi ibyabaye, ako kanya aho ngaho twarahavuye. Mama twateye intambwe imwe turi kumwe, ariko tugeze intambwe imwe ikirangira mama sinamenye aho yanyuze, ariko narakomeje mva aho ngaho ndagenda. Hanyuma nkitera nk'intambwe 3 ntandukanye na mama, ubwo nahuye na cya kigore kibi. Ikigore cyahise kimfata mu ijosi, nta kintu na kimwe turavugana. Umugore arangije arambwira ngo nakubwiye ko habe ku manywa habe nijoro, nzaguhiga kandi nzakubona. Arambaza ngo na n'ubu ibyo twasezeranye ntabwo urabisinyura? Ndamubwira ngo hari ikintu naba narasinyanye nawe none ukaba unsinyuza? Ndamubwira ngo ibyo nasinye narabisinye, ntabwo nasinyura. Ndamubwira ngo sinya ntigikurwaho. Hanyuma uwo mugore arangije aravuga ngo ndi ikigoryi, ndi ikiburabwenge. Arambwira ngo abandi bari guhihibikanira urubyaro rwabo, abandi bari guhihibikanira imiryango yabo. Arangije arambwira ngo njyewe ndi igiki, ngo gute ngo ntahihibikanira abanjye. Mubwira ko abanjye ntabahihibikanira kuko ibyabo babishyikiye kandi binabahagije. Umugore yankubise urushyi, ndazungera mva aho narindi nikubita ahantu kure. Natangiye guhamagara mama cyane. Hanyuma umugore ambwira yuko anyiyamye ubumara mu kanwa kanjye. Mubwira ko mama ari ubuzima, mama atari ubumara. Ndamubwira ngo abantu bose bahamagare mama kugira ngo abatabare, abarushya abaruhure. Umugore arangije arambwira ngo ndi ikintagazi. Arangije arambwira ngo nimfate amafaranga kugira ngo mbe uw'agaciro gakomeye mu bandi. Mubwira ko amafaranga atari yo ahindura umuntu umunyagaciro. Hanyuma arangije arambwira ngo na n'ubu ntabwo uramenya, ngo na n'ubu ntabwo ndamenya ko ahana kandi ahana cyane. Mubwira yuko imihanire ye itandeba, ikindeba ari uko ngomba gukomera ku byo nemeye. Umugore arangije arambwira ngo azambabaza kugeza ubwo nzabona ko nibeshye. Arangije arambwira ngo ikimenyimenyi ngo ni uko gusa yatutse mama mu magambo ntifuza gusubiramo, ariko yarambwiye ngo ikimenyimenyi ni uko mama anyanga n'iyo ambonye abura aho ampungira. Hanyuma mubwira ko nta mubyeyi wanga umwana uko yaba ari kose. Ndamubwira ngo ibyo ni ibibeshyo byawe kandi sinteze kubyumva. Hanyuma umugore yahise ambwira ngo yahise ambaza ngo na n'ubu ntushobora kwemera ko ngo ntegeka ibintu byose bikaba? Ndavuga nti ntabyo nemeye, sinzanabyemera mu buzima bwanjye bwose. Nagiye kubona mbona haje ikintu kinini kimeze nk'ipusi, cyasaga n'ipusi ariko cyari kinini wenda kingana n'imbwa. Cyaje cyiruka gifite imikaka, gifite ibikohwa, kiraza gihita gihagarara iruhande rw'uwo mugore. Yarakibwiye ngo nikimbabaze, ngo ku buryo ngo bampe amafaranga yo kwiteza imbere n'umuryango wanjye. Yarekanyije ibyo. Ikintu cyamfashe umukamba w'inda, kinjizamo ibikohwa kirambabaza, ariko nirinda gutaka ngo kitamenya icyo kigore ko mbabaye.
ariko nyine uko cyambabazaga, uko kinjizaga nanjye naravugaga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Rero uko cyarushagaho nanjye narushagaho. Rero cyageze aho gishinguramo ibyo bikohwa, hanyuma nyine kirangije cyavuye aho kiruka, sinzi aho cyagiye. Uwo mugore ararakara cyane, yirya inzara, akajya yishishimura nk'uko ipusi iyo igusanze mu nzu ugakinga ukuntu ipusi yica umuntu. Hanyuma ndangije ndasakuza cyane, nanjye ntangira guhamagara mama cyane kugira ngo mama aze antabare, ariko mama ntabwo namubonye, ntabwo yigeze aza. Hanyuma rero icyo kigore cyahise kimbwira ngo nimba ndi umuhanga nikize nyine ibyo bisebe, nyine icyo kintu cyari kinciye. Ndavuga nti ntabwo njyewe ushinzwe kuntegeka icyo gukora. Ndangije ndakibwira ngo ahubwo mama niwe muganga w'ukuri, ndamubwira ngo icya mbere ni uko mama ari ubuzima. Hanyuma rero cyarambwiye ngo uzabona ko nibeshye, kiragenda. Hanyuma navuye aho ngaho n'agahinda n'ubwoba, navuye aho ngaho ndagenda, nibwo naje kugera ahantu hari umurima wari uhinzemo inkeri z'amoko atatu. Hari inkeri zitukura, iz'umuhondo ndetse n'iz'icyatsi kibisi. Nkihagera nahise mvuga ngo nyiri uwo murima yahinze inkeri zitari nziza, iyo ahinga umuhondo gusa, ko numvaga ari wo waba uryoshye. Hanyuma ariko muri ako kanya nagiye kubona mbona mama hafi aho y'uwo murima, hanyuma nahise mbaza mama nimba ari we wahinze izo nkeri, ariko mama ambwira ko ari we wazihinze. Hanyuma mama arambwira ngo niki kinteye kumugaya kandi yarahinze imbuto nziza. Hanyuma arangije arambwira ngo hari ukunda icyatsi, hari ukunda umutuku, yewe hari n'ukunda umuhondo. Niyo mpamvu buri wese agomba kugenda akarya izo ashatse. Hanyuma mama arambwira ngo yanze kugira umwana abangamira, ko buri wese agomba kurya kandi akarya icyo yifuza. Hanyuma mama yambajije njyewe izo nkunda, ndamubwira ngo njyewe nshobora kuba nkunda izibishye. Baza mama ngo iziryoshye ni izihe? Ariko mama ambwira zose ko ziryoshye bitewe n'umuntu. Ndavuga ngo njyewe ubu naryoherwa n'izihe? Hanyuma mama arambwira ngo wowe uryohewe n'iz'umutuku. Baza mama ngo kuki umpitiyemo umutuku? Mama arahigima. Hanyuma ndamubwira ngo ariko ubwo nyine ubwo nizo zanjye, nizo zimbereye. Mama aravuga ngo yego, n'ubundi mba nzi ibyawe kandi mba nzi ibigukwiriye. Hanyuma ambwira mama ngo yego. Hanyuma yaragiye aca za nkeri zose uko ari amoko atatu, ariko aca akantu kamwe kamwe yaranzaniye. Nabanje kurya k'umuhondo, numva kararyoshye ariko karimo akantu kameze nk'agasharira, nyine akantu kameze nk'agahiye wenda. Hanyuma ahita ampa n'ak'icyatsi. Ak'icyatsi numva kararura nk'uko warya umubirizi. Hanyuma arangije ampa na ka kandi gatukura, ko kari karyoshye cyane, kameze nk'umutobe utarimo amazi. Numva ndishimye, mbwira mama ngo ko kumenyera ibiryoshye. Mama arambwira ngo none se siyo mpamvu ugomba kunyurwa n'ibyo nguhaye? Hanyuma ambwira mama ngo ampe ibindi, ambwira ko ibyo bihagije. Hanyuma rero arangije arambwira ngo rero ngo izi mbuto zanjye ngo nazo zigereranyije n'abantu. Ndavuga ngo reka mama nawe, ndavuga ngo inkeri n'abantu byahuza? Mama aravuga ngo
hariho umuntu uryoshye nka ka gakeri ka mbere nari ndiye, ngo hari n'uryoshye nk'ako gatukura, ngo hari n'ubishye batanaryaho kuko arura cyane kumira byagorana. Ndasakuza mbwira mama ngo nawe urabeshya, hari umuntu umurya, gusa ubu umuntu wamurya umukaranze cyangwa umutogosheje? Ndavuga nti reka reka, ariko mama ambwira ko ndi umwana ntakumva iby'umubyeyi. Hanyuma ndaceceka nikiriza mama. Hanyuma rero mama yahise ambwira ngo tugende. Hanyuma navuye aho ngaho twageze ahandi hantu hari umuhanda, ariko umuhanda mutoya. Hanyuma mama arambwira ngo ninkukubure ko hagiye kunyura abantu. Hari hakoze ariko harimo ibyanda, ibyatsi, nyine ibintu byagiye bihahungukira. Hanyuma rero narahakubuye, nahise mparangiza kuko bitari ukubukora bundi bushya. Hanyuma rero muri ako kanya ibyo mbirangije, mama yarambwiye ngo ndakoze kandi nzagume gukora. Nikiriza mama. Hanyuma rero mama ntabwo yambwiye ngo tugende, ariko njye nahise nifata mva aho ngaho ndagenda. Hanyuma nageze mu nzira mpura n'umwana, gusa nimba yari umukobwa simbizi, ariko yari yambaye agakanzu k'ubururu. Hanyuma uwo mwana arangije arambwira ngo iminsi y'ubuzima bwawe yose uramenye ujye uharanira kubahiriza igihe. Hanyuma arambwira ngo niwubahiriza igihe uzaba uhirwa. Arambwira ngo ariko nutubahiriza igihe nabwo uzaba ubwoba. Hanyuma uwo mwana ndamubwira ngo yego. Ndamubaza ngo se wa mwana we, ngo uzi iby'igihe? Arambwira ngo yego. Ndamubwira ngo kandi uri umwana? Arambwira ngo ndi umwana? Ngo hoya, ngo njyewe ndi umuntu mukuru. Ndamubwira ngo hoya, uri umwana cyane, ngo ahubwo nsobanurira ibyaho wabikuye. Hanyuma arangije arambwira ngo rora, ngo uzi neza ngo yuko ngo ndi mukuru cyane. Numva ngize ubwoba kubera yarampamagaye mu izina. Mpita mubwira ngo nemeye ngo kuri umuntu mukuru, ariko mpita mvuga ngo mama ndagukunda, mama ndakwizera. Hanyuma uwo mwana arambwira ngo yego, ngo se ubizi ko ari intwari utazata? Numva nawe ni umwana muzima. Hanyuma arangije arambwira ngo rero ibyo nubyubahiriza uzaba uhiriwe. Hanyuma ndamubwira ngo yego. Hanyuma muri ako kanya rero umwana naramubuze, nyoberwa aho agiye. Nanjye navuye aho ariko ngenda nibaza ku by'uwo mwana. Ngeze mu nzira mpura n'umuntu arambwira ngo wikwibaza ku by'umwana, ahubwo ibaze ku byawe. Wibaze nimba koko ibyo akubwiye ubyubahiriza. Ngo nimba utabyubahiriza ngo usubize ibintu ku murongo. Hanyuma nikiriza uwo muntu nabo. Hanyuma uwo muntu arangije aravuga ngo kubahiriza igihe bituma utsinda ikinini n'igitoya. Ndamubwira ngo yego. Hanyuma mu gihe nari ngiye kumubaza ufite byinshi, inzabire